ya kera y'impuzu abantu nibayireba iyi ni impuzu iyi niyo narongoranye ubu hashize imyaka ingahe muhumuza hashize imyaka 5 ejo muri tuzaba twizihiza imyaka 5 maze gushaka ndabyibuka rwose kandi iyi mpuzu nyambara kenshi iyo se niyo mirimo twaha abantu ufashe inka ukaziha umuntu utazi kuryama nkazo ntizizamupfana ubusa muhumu ariko ubwo murumva ibintu muba mujyanamo ubwo niwe wansubije se ibihe byiza kuri wowe nshuti mukunzi wa ONENATIONRADIO ijwi rya diaspora nyarwanda twizere ko aho muri mukomeje kugira ibihe byiza nitwa Simeon Stizo Muhumuza turi muri gahunda n'ubundi tubagezaho buri munsi y'ibiganiro bitandukanye aho tuganira n'abanyarwanda batandukanye baba bari mu gihugu baba n'abari hanze y'u Rwanda tukabasha kuganira nabo tukamenya amateka yabo tukamenya ibyo bari gucamo cyangwa se kandi tukanasobanukirwa bimwe mu bibazo wenda mushobora kuba mwibaza ku byo bakora niyo mpamvu uyu munsi wa none twahisemo ko tugiye kuganira na muganga Rutangarwamaboko abenshi mumenyereye mu buvuzi gakondo n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye niwe tugiye kuganira nawe kugira ngo tumenye byinshi kuri uyu murimo we ndetse kandi no kubyo benshi mushobora kuba mujya mwibaza kuri uyu mugabo ikaze kuri radio ya diaspora muraho neza muriho bene Imana yego Imana y'u Rwanda ihorana namwe ndabasuje cyane bene Imana abakurikira iyi radio ya bene wacu bari mu Rwanda rw'iyo kuko tugira mu Rwanda no mu Rwanda rw'iyo bene Imana mu Rwanda no mu Rwanda rw'iyo Imana y'u Rwanda rero ihorana namwe mwese mwishyuki murakoze cyane hanyuma nanjye nishimiye kubakira murakoze by'umwihariko nk'uko wabivuze kugira ngo tuganirize bene Imana bose badukurikira babasha gukurikira iyi radio yanyu inatambutsa n'amashusho ariko cyane cyane abari mu Rwanda rw'iyo kuko nk'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco nzi neza ko baba banyotewe ibyo badaheruka baba banyotewe ibyo kwivuko cyane cyane iby'umuco wacu ari nabyo bibagira umwihariko iyo bari kugira ngo aho bari mu Rwanda rw'iyo uru Rwanda rwandireyo kubera ko bahari noneho nubwo bariyo ariko naho hitwa i Rwanda niyo mpamvu mu kinyarwanda amashuri akiza abantu nibwo bagiye muri ibyo bihugu cyane cyane bajya kwiga abandi bagenda mu nshingano zitandukanye z'ubuyobozi ariko cyane cyane abagiye mu mashuri noneho umwana yavayo rero abantu bakamubwira bati saho hantu wabonye ari ahantu h'i Rwanda wabonye hari abantu b'i Rwanda ese mu Rwanda rw'iyo muraturusha iki abantu bavuganiye kuri telefone urumva ko aho umunyarwanda ari hose hahita haba u Rwanda ubwo nta kibazo tugifite cyo kuvuga ngo umuntu ari hano cyangwa ari hariya apfa kugira u Rwanda tugendana rwa Rwanda rutugendamo niwo mutima w'i Rwanda ubu rero bene Imana bo mu Rwanda rw'iyo ndabizi muradukurikira cyane njya mbibona ku mbuga zanjye njya mbona ku batugana mu buryo butandukanye baba abaza muri gahunda z'ubukerarugendo bushingiye ku muco abaza mu by'ubuvuzi ahandi barazengurutse bikananirana berega burya ayo mahanga ntacyo turusha ibyiza ni uko ibyo bavuga ko baturusha nabyo twabinyuzemo tunabyigayo tugira dute ariko wabikora kuza ugasanga hari aho bidakora byanze bikunze umuntu agomba agaruke ku isoko ubwo rero ni umunezero wanjye kuganira nabo bene wacu n'abandi bose badukurikira ariko no kugira ngo duhuze impembe duhuze imbaraga abari mu Rwanda no mu Rwanda rw'iyo be kongera kumva ko kuko hari igihe abantu bagiye bagwa muri ayo makosa ukumva ko uririye atari mu Rwanda cyangwa ko adafite ubunyarwanda muri we cyangwa n'ugiriye kumva ko u Rwanda rutaye abaye undi oya nta wundi ujya ubawe uri wa wundi niyo mpamvu bahita mu ntara y'Agatanga cyane rwose mu gihe intara zaziye ariko urumva bitarabaho iby'intara
abanyarwanda ngo tugire amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba n'umujyi wa Kigali bibe 5, hanyuma tuze kugira niyo ntara yindi yo abanyarwanda bagiraga mu Rwanda no mu Rwanda rw'iyo. Ndaza kubona umwanya hari wo kwigisha u Rwanda icyo ari cyo, ariko mere wenda kucyo wavugaga uti bamwe bamwituku abandi bo mwituku, wabonye nseka kuntu hari ibintu nyine bikuyoberukaye, ariko ndi muganga Rutangarwamaboko, byo wabivuze, ndi umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco, ndi umushakashatsi, ndi inzobere mu by'umuco, amateka, imbonezabitekerezo n'iyo filozofiya kugira ngo hatagira abatakara, n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere, imyumvire, imitekerereze, imigirire n'imyitwarire. Ndi umuyobozi mukuru w'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco kigamije iterambere ry'igihugu rishingiye ku muco, cyatangijwe biturutse mu bushakashatsi twakoze ku muco n'ubuzima, kuko umuco ariwo shingira, abantu barabibona, uze kubibereka. Nk'uko izi nkingi zishagatiye iyi nzu urazibona ko ari ebyiri, ni nk'amaguru yacu duhagararaho. Ubu bugeni nabwo bufite aho buturuka mu bushakashatsi, niko n'umuco udushingisha imizi, tukabona tukagira ibindi tubasha kuwushingishwamo intege, tukabona tugahaha tukaronka, n'abo bari mu Rwanda rw'iyo, tukabona tukabyara tukarera tugakuza, yewe uburere bukaruta ubuvuke, kuko umuco ari wo shingiro. N'iryari ni ukubera yuko abantu batangiye kuvuga bati tugeze mu gihe cy'iterambere, hari ibyo tutagikeneye, ibyo twarabirenze, dore ubu turi mu gihe cy'iterambere cya viziyo se n'iryari itabayeho, keretse ko mubizanye mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza vision, ariko abantu bahoze bafite icyerekezo kuva kera. Abapfumu bagapfumura, ndi umupfumu rero, noneho mbonye impamvu yo kubivuga. Ntabwo ari abantu babimvugira, kuko n'umurage wo kwa sogokuruza ni igisekuru. Twebwe turi n'imandwa nkuru, ndi imandwa nkuru y'u Rwanda. Igisekuru cyacu ni mu babanda b'abadogo, ababanda nibo babandisha. Uravuga uti uyu munsi ni kuwa 3, ejo bundi tuzaba turi ku munsi wa 5. Icyumweru cya kinyarwanda cyagiraga iminsi 5. Iminsi rero ikaba iminsi y'imibyizi yo gukora imirimo isanzwe, gukorera igihugu no kugira guturetse ko nta n'igihe batagikoreraga, ariko ku munsi wa 5 ukaba umunsi Imana yikubitiye, umunsi wihariye, umunsi wahawe bene Imana kugira ngo bazirikane amateka y'aho u Rwanda ruva ngo rubone kwanda. Noneho rero bakakora iby'imigenzo ya gakondo yose ya Gihanga, uko bayihawe na Gihanga, ukitwa rero umunsi w'akadogo. Ababaga rero bakora iby'iyo migenzo ni abadogo. Sinkubwiye ko turi ababanda b'abadogo? Urumva nk'umushakashatsi noneho niwe uhita ubyumva neza. Abadogo rero akaba ari abahuza b'abantu n'Imana. Noneho imandwa ikaba ari Imana. Urumva imandwa, abantu bize nk'indi mu bwongo bwo tugiye mu isesenguramagambo, Imana, urumva harimo Imana, ariko hakazamo na ndwa nko guhuza ikintu n'ikindi cyangwa umuntu n'undi. Ni Imana ihuza abantu n'Imana, ni Imana mu bantu. Niyo mpamvu rero haba imandwa hakaba n'imandwa nkuru. Ibyo ni umurage, ntabwo ari ibyo umuntu yishakishiriza, ntunabihitamo, n'iyo byanze biragukurikira, n'ibyo kwa sogokuruza. Noneho rero kuri uwo munsi w'akadogo nawo abantu ntibawuzi, reka abantu bawumenye, ariko bamwe batangiye kuwumenya. Ukaba umunsi abantu bakoraho ibyo bya Gihanga. Ikintu gikomeye, ntibahingishaga indi suka kuri uwo munsi keretse isuka y'inkonzo. Abantu bakunda kunkurikira bazi ko abana banjye bose twabahingiye. Ubaha rero udusuka tw'inkonzo dukoze mu mitobotobo, mu dushami tw'imitobotobo. Noneho bakajya guhinga, bahingira abandi bana mu gihe cyo kurya ubunyano, bakabona kwita amazina. Abantu nibajya ku mbuga zanjye nko kuri YouTube yitwa Muganga Rutangarwamaboko bazabibona. Hari impamvu ibyo tubigarura, ni ukugira ngo abantu bibuke isoko bavuyeho, isoko bavomwamo, ari nayo bakabaye bongera kuvomaho, kugira ngo bavomerane nabo ubwabo, hatagira uwicwa n'umwuma ngo nuko ari aha n'aha, ngo nuko ibihe bihaye ibindi. Ibihe biha ibindi, ariko indagano yabyo ntihinduka.
ikiragano cyabyo gihora ari kimwe keretse iyindi yasumbye indago. Hanyuma se muganga iyo urebye muri iyi minsi kuri ubu ngubu turaza kujya no kuri iki kigo kuko maze igihe kinini nkizi. Yego kandi imanizo rwose no kubadukurikiye abazabishobora bazahagera. Nukuri yego ndagushimiye. Iyo urebye umuntu wibanda ku muco muri rusange, iyo urebye tujye ku rubyiruko ariko noneho tunabihuze n'ababyeyi bafite bo muri iki gihe. Yego uwo muco wawe ushaka gusigasira ibyo bintu utifuza ko byibagirana, ubona abantu abanyarwanda barabyumva. Ndagira tubihuze no muri iki gihe turimo. Ubwo byumva n'abandi barabyumva. Reka nkubwire, habaye igihe inshuti yanjye nkiva muri kaminuza, urumva nyuma y'ubushakashatsi bwanjye nabukoze mu gihe cy'imyaka 2. Nawe warize n'abandi bashobora kuba badukurikiye ku nzego zitandukanye, amashuri kwiga ntibirangira, duhora twiga. Akenshi usanga ko abantu bakora ubushakashatsi bwabo mu gihe gito, arwana n'amanota, nuzuze ibyo kaminuza igena, mbona ibi n'ibi. Oya, gisi ko byagenze, byabaye ukundi. Nisanze mbukoze imyaka 2. Imyaka 2 nge nize ikiganga, ndi umuganga n'ubundi nk'uwabyigiye, uretse kuba umuganga nk'impano n'umurage. Noneho rero tugira imenyereza mwuga inshuro 2, imyaka 2, iya mbere n'iya kabiri, cyo bita stage cyangwa internship bivuze muri izo ndimi z'amahanga. Mwimenyereza mwuga ryanjye rya mbere nibwo ubushakashatsi nibonye nabwinjiyemo igihe cyo gutangira ubushakashatsi kitaragera. Ndabyibuka njya gushotora abarimu banjye n'abayobozi banjye, nti rero ngewe nabonye ibintu rwose nkwiye kuba ntagira gukora ubushakashatsi, sinzi niba mwanyemerera nkatangira. Bati yaba n'abandi bagiraga batyo. Ninjye wagiye kwisabira umwarimu, nti kandi ndashaka ko yari we wanyobora kuko mbona ari ujyanye n'ibi n'ibi. N'ubunyeje mwarimu wanjye Prof Rutembese niwe wanyoboye n'abandi bafatanyije. Noneho tuza kugera kuri ibi rero, ubwo wenda turaza kugaruka ku by'iki kigo kugira ngo ndase ku ntego y'icyo warumbajije. Tuza gusanga ko nta terambere rishobora kubaho ridashingiye ku muco w'abantu, kandi abantu baragenda bawutakobwa birukira iby'ahandi nabyo batazamenya kuko si ibyabo. Nibyo impara zaririmbye ngo mwana wa mama kurukira iby'ahandi nibyo wanyuka butabizi, mwana wa mama uzagarukira hehe. Burya bari abahanuzi, bari abapfumu, bari bapfumuye, nuko abantu banga bakahona ntibumve. Ariko abahanzi burya n'abahanuzi. Noneho dusanga abantu baragenda batakobwa muri ubwo bushakashatsi. Byabindi abantu bakora bita kugenda uvuga ngo yaba hazakorwa iki niki, utanga ibitekerezo by'ibyazakorwa, ibyo bita recommendations mu cyongereza cyangwa recommandation mu gifaransa. Noneho navuga ngo hari hakwiye kubaho ikigo kidafite ikindi kibereyeho keretse kwigisha abantu kubaho ubuzima bushingiye ku muco wabo, kuko bigaragara ko abantu basigaye ari abanyarwanda ariko atari abanyarwanda, basigaye ari abanyafurika ariko atari abanyafurika, ahubwo ari abanyamerika mu banyafurika, ari abanyaburayi mu banyafurika, ari bande mu baki ugasanga umuntu si umunyarwanda, si uyu n'uyu, ni igiki nicyo ntazi. Kuko nari maze kugaragaza ko nanone umuco ari nk'urutirigongo. Nk'umuganga kuwita urutirigongo ndabyumva cyane kuko abizi by'ikiganga cyangwa n'abandi bivuza bagize izo ngorane, nubwo ntabigira uwo nifuriza kuvunika urutirigongo. Buryo uramutse ugushije umugongo habaho kimwe mu bintu bibiri, udapfuye urasara, ukaba ikimuga se kiruta ibindi. Kuko mu rutirigongo habamo umusokoro w'intimatima y'indi misokoro, niwo unyuzwamo ibintu byose, cyane cyane n'ubwenge n'ibiki bituma umuntu aba umuntu nyamuntu. Uvunitse urutirigongo rero ntacyo uburicyo. Niyo mpamvu navuze ngo umuco ni nk'urutirigongo twigoragorezaho gutsinda ubugorogoro bwose. Saga rero abantu barimo kugenda bawutakobwa, ndetse hari n'ubuhanga n'ubukungu twagiye dutakaza. Nibyo twiga ntibitugirire umumaro, tukagwiza abanyamashuri benshi, tukagwiza za diplome, impamyabushobozi n'ibiki, ariko nta bushobozi dufite. Tukitwa ko turi abanyabwenge kandi nta bwenge dufite, kuko ubwenge ni ukwenga, harimo inyengo. None se ubu abantu bose bize, buri wese afite inyengo ye, ku buryo umuntu wamusura wamusanga mu byo yize, mu byo akora, yagukorera ibintu ugasanga harimo urutoki rwe rwihariye, harimo inyengo ye. Wabyumvise icyo kintu? Mu mashuri yacu ibyo ntabwo tubisangamo. Umuntu ni umuhanga, yahanze iki?
none yaba yahanze twaba dufite ibibazo by'ubushomeri mu rubyiruko, twaba dufite ibibazo by'abantu. Buriya hari n'abantu turavuga mu Rwanda rw'iyo, ariko hari n'abantu bagiyeyo ari amaburakindi, bavuga bati reka tujye gushakiraho imibereho mu Rwanda umubyanzi, muri Afurika turabona bitagenda. Uzasanga n'abantu benshi barwaye iyo ndwara bakumva yuko gutera imbere ari ukujya iyo ngiyo. Ntabwo ari byo. Niba ari ibyo byabajyanye muzagaruke namwe, mwagiye nabi. Ariko nubwo mwagiye nabi mushobora kugaruka neza, mugahahana umutima muzima, mugahaha mwungura u Rwanda amaboko, kuko ubundi u Rwanda ni rwo Rwanda rugakwira hose, rugashingisha abandi intege. Nuko rero mbona ko icyo kigo gikwiye gutangizwa, turabitangaza. Icyo gihe twakoranaga na minisiteri ifite umuco mu nshingano, icyo gihe na siporo byari bikiri kumwe, ariko urumva twebwe icyo twibandagaho ni umuco. Minisiteri y'ubuzima kuko nabihuzaga byombi nk'umuganga, noneho dusaba ko ibyo bintu byazakorwa, ariko urabisaba ngo bizakorwe nande? Tuza kwisanga n'ubundi ari twe tugomba kubikora, ngo kuko ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco cyatangiye. Icyo gihe rero twarajyaga tukimara, nubwo n'ubu bitoroshye, ariko none hararutejo. Warumbajije uti se barabyumva? Icyo gihe izi radiyo televiziyo cyangwa televiziyo nyinshi zimaze no kugwira, urabizi nk'umunyamakuru wagiye ukora ahantu hatandukanye kugeza aho uyu munsi, ntabwo byari bihari. Hariho radiyo imwe rukumbi y'igihugu, n'ubu ndayikeje cyane kuko niho hantu hambere navugiye. N'abanyamakuru banyakiriye bwa mbere icyo gihe ndabashimira, kuko uretse ko imyuga igenda ivangirwa kubera kugenda abantu batarwara utirigongo, ariko buriya hariho abanyamakuru b'umwuga we, n'ubu barahari ariko ni bakeya. Noneho umuntu akajya mu nkuru kubera urutirigongo yabonyemo, kubera intimatima, kuko ndibuka ko icyo gihe uwantumiye yari yumvisha iby'ubwo bushakashatsi. Yumva umuntu wakoze kuri kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe, ukuntu za kirazira zisaza abantu, kuzivura bikananirana, ariko washingira ku muco wacu bigakunda. Nibyo nakozeho, kuko natangije uburyo bushingiye ku muco nyarwanda mu kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe, birakunda. Kandi ubundi byari byarananiranye, tuvura abarwayi bari barananiranye, baraciye kuri kirazira, barwaye indwara zo mu mutwe, kubivura bikananirana biturutse mu byo twize, ariko duhuje umuco wacu na bya bindi twize birakunda. Aho ngaho mbanatangiye kubona yuko burya guhanga no gushingira ku muco. Ibyo wakora byose udashingiye ku muco ntabwo bikunda, niho havuye kuko umuco ari wo shingiro. Ndavuga burya iyo abana bandi rero bigaga bagakora ubushakashatsi bwabo, abayobora, abashyiraho politike, abagira bate bakabigira bishingiye ku muco, burya twashingishwa intege. Nta n'uwazabasha kuturandura kubera yuko dufite aho dushinze imizi. Icyo gihe rero barantumira kuri radiyo ngo inusobanure ibi bintu, ngo inugire gute. Nabivuga rero abantu bakabikunda, bamwe bikamintera amatsiko, abandi hoya ntibishoboka. Ariko ubundi ibyo bintu bya kera biragarukira iki? Noneho ariko bantu ngo bakumva n'umuntu w'umusaza batarora kuko barumva ijwi, abantu bakaza kureba Rutangarwamaboko rw'umusaza. Rero baje ku kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, bahagera bagasanga ntabwo ndi umusaza. Icyo gihe nari n'agasore k'umugenda kavuye kuri kaminuza, ntabwo nari wenda nakagera aho ngeze uyu munsi. Ntabwo uciye mu ijambo, ntabwo nakubabarira ngo nce mu ijambo, si umuco. Kandi ubwo ngo umuco wakuze da, ngo ubwo abantu hari icyo bavumbuye. Ntabwo uciye mu ijambo, kuko ntubigire ngo urincemo. Urumva guca umuntu mu ijambo ni ikinyabupfura gikeya. Ariko rero ubwo amagambo aryoha anyuranyemo, ntabwo mbigiriye ngo nguce mu ijambo, ahubwo nuko aryoha anyuranyemo, ubwo ukabibigiranye ikinyabupfura n'umuco n'ubupfura. Hanyuma nanjye kukubwira nti ndibuka ko noneho na televiziyo zitangiye kuza, hari naho nakoraga icyo gihe, abantu batangiye noneho kumenya. Yego. Bamwe ndibuka ko icyo gihe baranagutukaga. Uyu mupfumu ibintu by'ibipfumu ubundi ni ibiki gupfumagura. Ariko burya nicyo ubushakashatsi buberaho. Ubushakashatsi nabwo burapfumura, burya burenga ibigaragara bukagera mu bitagaragara, bakabwira abantu butari ko hano hantu mwicaye burya muzi ko harimo amabuye y'agaciro mw'abantu mwe. Wabashaga kubigenda wabigendana gute? Urumva uri kugerageza kurwanira iki? Ntabwo byoroshye, umeze nk'agati gakokoye. Turuka no muri university. Icyo gihe ngiye gutanga insanganyamatsiko yanjye y'ubushakashatsi bwanjye, sujet de recherche, ari abarimu,
ari abanyeshuri bagenzi banjye twiganaga baravuga ngo batari ko se muri kirazira wowe uzakuramo iki? Urumva ndi umuganga nize iby'ubuzima bwo mu mutwe. Ni nyuma ya jenoside abantu benshi bize ibyo ngibyo buriya babaga bareba ku bijyanye n'ihungabana, ibijyanye n'ingaruka za jenoside, nuko byavurwa, ibikomere, ibyo bindi ntawe ubyibaza. Ariko ubuzima bwo mu mutwe buragutse cyane cyane iyo ugiye muri ubu buryo bushingiye ku muco. Kirazira uzayikoraho iki? Ubwo uzabona ikintu wandikaho? Ese ubundi ubu bihuye n'ibintu twize? Ariko mu masomo twize hakabamo isomo ryitwa anthropologie psychanalytique. No kuvuga ibijyanye no kwiga imibereho y'abantu ariko bishingiye mu muco wabo. Noneho imyumvire bagira, imyizerere bagira ikaba ari itera imyizerere bagira ikaba ari itera imyumvire bagira, imyumvire bagira ikaba ari itera imitekerereze bagira, imitekerereze bagira ikaba ari itera imyitwarire bagira, imyitwarire bagira ikaba ari itera imigirire bagira. Wabyumvise ahantu bivuye? Iyo bene ayo masomo yize uvuye kuri rwa rutirigongo ntacyo ukuramo. Urwana n'amanota gusa ukayabona cyangwa ntuyabona ariko ntumenya intimatima yabyo. Ntabwo rero byari byoroshye, ariko iyo ibintu bikurimo urakurikira, ntabwo ushirwa utabigezeho. Noneho rero icyo gihe abantu bakagenda basobanukirwa, nibwo dusobanuye icyo umupfumu ari cyo. Dore biva ku nshinga gupfumura. Dore no mu Kinyarwanda twatakaje inshinga yacu, twatangiye gutakaza amagambo yacu kandi afite icyo avuze gikomeye. Ni ku rurimi burya rugenda rupfa, rugira ibyo rutakaza rukazarangira. Hari indimi burya zagiye zibagirana zitagikoreshwa ku isi kubera ko bene zo batashoboye kuzikurikirana. Ariko urabizi uri umunyamakuru warize n'abandi bagiye biga ibintu byose twize ugitangira barakubwira ngo bios, oya ko biology cyangwa biology biva kuri bios, logos. Ubwo ikilatini kikaba kiraje bakakuzana mu Kigiriki, Ikinyarwanda kizaza ryari? Ndange ndaza rero ntumupfumu burya twasanze ko biva ku nshinga gupfumura. Bati nibyo koko, batari ko umuntu koko arumva byaba byo. Ugapfumura ukarenga ibigaragara ukagera mu bitagaragara. Nibyo basogokuruza bakoraga. Ni nayo mpamvu u Rwanda rutashoboraga gutera cyangwa ngo ruterwe rwitabare rudapfumuje, rutaraguje, kuraguza, ndengurira. Harabatabyumva rero kubera amajwi. Ndengurira umupira warengeyeho nabona uwungaruye mu kibuga nshobora gukiniramo. Kuko hari igihe umupira w'ubuzima uturengana, tukawushakisha tukawubura, kandi dukeneye gukina, dukeneye kubaho. Gukina ni ukubaho ubuzima kandi byuzuye. Uturengurira rero ni wa wundi uragura. Kuragura nicyo urumva ubuhanga burimo, urumva siyansi irimo. Twabitaka abantu batariko koko nubwo twabitukaga turumva ari byo. Kubandwa nubwo mwabigize ibishitani n'ibishenzi ariko biva ku nshinga kubanda. Nukomatanya abantu n'Imana y'u Rwanda, komatanya abantu n'abazimu babo batabazima. Ibyo ni ibiki? Imizimishye murabyica bwo gatsindwa mwe. Bavuga abazimu ntabwo bavuga imizimu. Dore ururimi muracyakomeza kurwica, muzasigara muvuga iki? Ku Gifaransa nacyo mutakizi neza, niyo mwakimenye ko mutazakimenya nk'Abafaransa. Icyongereza ko mutakizi neza, niyo mwakimenye ko mutazakimenya nk'Abongereza. Kandi nabyo ko biviyo ngiyo ubuzi none ahantu bigeze, abantu rero bagenda bahonoka buhoro buhoro. Harabatabyumva kubera amadini. Nicyo nakubwiraga, buhoro kuko ni ruto abantu bateshejwe ibyabo batana agaciro, kuko ibyabo byataye agaciro, byateshejwe agaciro. Ariko burya zahabu niyo wayikurunga mu byondo ukagira ute, ukayitabata ukagira ute, amaherezo uza agaciro ka zahabu azaza nacukura amenye ate niyo nakubitaho icyumvirizo. None si cyo byumvirizo byo wagira ngo sugupfumura. Erega harimo imboneza bitekerezo, harimo noneho n'ibyo byo mu buryo bw'umwuka bikomeye Imana y'u Rwanda yari yarahaye abakurambere bacu. Noneho bakavuga nk'ibintu n'ibindi bizaba mu myaka ninde. Ariko uzi kugira ngo indagu zabasogokuruza z'u Rwanda rwacu rwa kera rw'abakurambere rwa gihanga zivuge n'ibirimo kuba uyu munsi wa none, kandi tubibona ari bya bindi. Ubwo se abantu bahera hehe babigira? None tukagira umugisha kwakira abantu bakuru bazi ibyo ngibyo babibayemo. Nanjye ubwanjye nakuriye kwa sogokuruza, nari umugirwa w'imandwa. Sogokuruza yashaje afite imyaka 104, nzi imikorere y'indagu. Noneho wagira amahirwe hakaba hari abantu babibayemo baterega ibi bintu. Nibyo ndabyibuka
bamwe mu bantu twahuye duhujwe n'ubwo bushakashatsi n'umuco harimo umusaza nkunda cyane twabaye inshuti no kubera icyo umusaza Mpyisi n'ubu ndamukeje Ezra urumva rero ni umuntu w'ibwami wa kera yabaye mu bintu n'ibindi. Ndibuka ko ikiganiro cya mbere twagiranye kuko nagize igihe nanjye msa n'ubaye umunyamakuru kugira ngo mponore bene wacu bene Imana, ndavuga nti mbishingiye ku isomo rimwe nize ryitwa psychoeducation. Psychoeducation ni uburyo bwo kwigisha abantu bakimenya, bakiyumva, bakimenya, bakamenya n'ibibabaho n'ibyo babana nabyo, ibibakikije, bakabona kubaho amahoro. Ubwo rero urabigisha bakimenya, bakiyumva, ni mu ntekerezo psych, mu ntekerezo. Noneho education urumva no kwigisha, njya kuba umwigisha rero niho nabaye umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco. Birangira nsa n'unabaye umunyamakuru nkamwe kandi ntariwe. Nuko bigenda bifasha abantu. Mu kiganiro kimwe twagiranye icyo gihe twasesenguraga iby'amazina. Ndamubwira ni mu bushakashatsi nakoze ku bijyanye n'amazina, hari amazina abantu bagiye batakaza baranayanga uyu munsi ntibakiyitwa, ariko yari afite ikintu abumbatiye gikomeye kuko twaje gusanga ko izina ari ubuzima. N'urugero nk'izina ryanyu Mpyisi, ntubuko ryaje ntago ryaje iwanyu bari barabuze abana hanyuma bakajya kuraguza kuko bahoranaga impfusha, babyarira impfusha, bajya kuraguza bakababwira ibyo bazakora nuko bazabigenza, wavukamo bakababwira uko umwana azitwa kuko babikubwiraga umwana ataravuka. Umwana navuka noneho ntuzongere kumwita izina niri ryitwa ko ari ryiza, uzamwite Gapyisi, uzamwite Mpyisi, uzamwite Mahuku, uzamwite Majangwe, uzamwite Kajangwe, uzamwite nyira. Abo bantu urabazi bameze batyo. Bene abo bantu uzambwira umuntu wapfuye kenyutse, hari uzi subiza amaso inyuma n'abadukurikiye ku gasozi k'iwanyu murasangana ibyo ubushakashatsi nakoze bwarabigaragaje. N'uwa musaza nawe yarabinsobanura, yambwiye ati nibyo, ati bagiye kuraguza iwacu bahoraga babyarira impfusha, barangije bababwira uko bazagenza, uko bazaterekera n'uko bazagenza gute, bababwira n'uko bazavugana n'urupfu. Abanyarwanda bari bazi kuvugana n'urupfu, bakamenya ko rwumva, bakamenya ko rureba. Barabwira bati noneho uyu si umwana wavutse ni Agapyisi, dore ni igipyisi ndetse kibi, none urajya kurya urya n'igipyisi urupfu rukamureka. Noneho abivuga mu magambo ati kandi iyo basabye yarabumvishe, dore n'ubu ngubu ahongeze n'ejo bundi yujuje imyaka 100, abandi ngo nta myaka 100. Biza izina rirarema, ariko amazina mwitwa aravuga iki? Ntago wumvishe ko bihamijwe n'umusaza ari mu bantu bakuru cyane. Urabona yaranyubakiye, abantu barabibonye. Ntabwo wabona umupastori utaha ubukwe bw'umupfumu, ariko ni umunyabwenge. Buriya abantu mbabazwa n'abantu muri iki gihe biyita abapastori atari nabo, ari ingegera gusa zashonje zikajya kurirwa zisahura rubanda ngo yabaye pastori, yabaye bishop, yabaye igiki simbizi. Buriya bari abasaza ba mbere, bari abapastori ba mbere, bari abapadiri ba mbere, n'impamvu ubona bakoraga ibintu bijya kuba bizima ni akantu k'umuco wabaga bagifite. Ntabwo ari ubupastori cyangwa ubupadiri, nta kintu kibamo, umuco niwo ushingiro, ibindi nibyaje kutwiba. Nuko rero niko abantu bagiye babyakira gahoro gahoro, n'abantu bakuru nabo ko bagenda bongera kubyibuka gutyo bagashyiramo akantu k'agashyitsi kenyegeza. Abantu batari koko batari kuzi ko ibyo wa mupfumu avuga ari byo, umupfumu aba umupfumu rero, uzi ko ibyo yamandwa ivuga ari byo. N'abaraguza rero baza kuraguza ibintu byari byarananiranye, noneho bikabakundira. Ntiwumva ko n'ubushakashatsi bubigaragaje, niba tubashije kuvura abantu ubundi bari bananiranye bavurwa n'abadokiteri b'ibitangaza n'abaprofesori abo batwigishije no ku rwego mpuzamahanga bikananirana, ariko twabigira bishingiye ku muco wacu bigakunda, kubera wa muco twiyambaje, ni iki kitazatuma abantu babigarukira? Ubu rero abantu baragenda babyumva, none hararutejo, haracyari habisi kuko iyo tuva ni kuri, ariko nuko niyo tujya ari kuri, ariko none hararutejo. Aho ni naho nari rwose pe tugiye kuri iki kigo, haraho mwahereye, babitubwiye uburyo mwatangiye, nubwo muvuga muti n'ubu ntibiragenda neza cyane, ariko none wa mugani hararutejo. Ariko noneho icyerekezo, ese ubu mugeze he kugira ngo abantu bumve ishusho, noneho n'icyerekezo mufite aho tugeze? Burya ngo kwigisha n'uguhozaho, ntabwo wakura mu ruge ntubu urasanira u Rwanda ngo uzakure mu ruge, kuko ntabwo ubuzaho umwanzi yaturuka igihe icyo ari cyo cyose. Kurera n'uguhozaho, n'umuntu arinda asaza akirerwa,
niyo mpamvu haba indinda ebyiri, ngo hari ndinda dawe na ndinda mwana. Ababyeyi bakaturinda tukiri batoya, ariko nabo bamara gusaza bagasubira ibwana, tukagomba kubarinda tukabarandata aho imbaraga zavuye tukazisubizaho. Ubwo rero no kwiga no kwigisha ni uguhozaho, ntabwo twakura mu rugendo. Niyo mpamvu iyo twigisha rero tutavuga ngo tuvuye aha tugeze aha, ni uguhozaho. Urera ahozaho kugira ngo abantu baze bige bamenye ahantu bigeze ni heza, hamwe noneho hataza abo ngabo bazanywe n'amatsiko gusa, kuko ibyo si nabyo bituraje ishinga, nubwo nibyo bikenewe. Hasigaye haza abashakashatsi bo muri za kaminuza zacu, bo ku rwego mpuzamahanga, baza kugira ngo barebe ikiri muri bya bindi byacu byari byaragizwe ibishitani n'ibishenzi, muri ya mihango, muri ya migenzo, muri ya miziro. Noneho bakavuga bati ariko harimo ibi n'ibi, dore harimo ibi n'ibi, ariko ubundi abantu babitaye bati. Nigeze kwakira umunyamahanga umwe, ni umufaransa w'abafaransa, yitwa Jean-Luc Galabel. Akora ubushakashatsi ku bijyanye n'imibereho y'abantu mu buryo bushingiye ku muco wabo. Ni inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe, ni umunyamateka, anthropologue, historien, gutyo kugira ngo hatagira abatakara. Noneho araza aza kureba rero iby'imibereho y'abanyarwanda, no kuyiga. Hari n'ibyo yari yarakozeho ubushakashatsi. Ageze muri minisiteri rero ngo arabaza by'umuco ati ninde muntu twareba hano akatubwira byimbitse iby'umuco w'u Rwanda. Batije kureba umupfumu Rutangarwamaboko. Araza rero angezeho ati numvise ko uri umupfumu, numvise n'ibyo wagiye ukora mu bushakashatsi bwawe n'ibitangaza byakoze, numvise kuri n'imandwa nkuru y'u Rwanda. Mbwira ni gute abanyarwanda bari bafitiye imihango yo kubandwa? Uzi ko babimenye, bakamenya ibyo ari byo. Kubandwa, yazaga avuga kubandwa, guterekera, kuraguza, noneho barakabirengaho bakaza kwicana bakagira gute, kandi byarimo ibintu bikomeye bibahuze, ibihango, pact, ibihango. Ndamubwira nti icyo kibazo mbajije ngaho nawe mbwire. Yari yanditse igitabo kinzaniramo impano akita Les Enfants d'Imana. Ndamubwira nti wowe iki gitabo cyawe kuri umufaransa w'abafaransa kujya kucyandika ukakita Les Enfants d'Imana ukavanga amasaka n'amasakramentu, igifaransa n'ikinyarwanda, kuki utanditse Les Enfants de Dieu? Atoya ati naje kureba nsanga mu bushakashatsi nakoze nsanga Dieu itandukanye n'Imana y'u Rwanda muvuga. Urabimenya uri umunyamahanga, abandi barabiyoberwa. Nicyo rero cyatumye ubimenya abandi bakabiyoberwa. Ni amateka mabi y'icinyizamuco twanyuzemo, kandi n'imene wanyu bayidukoreye. Buriya hari n'igihe mbwira abantu ukuri kwa kaminura muhini. Ni ibyo rero twagiye duteshwa ibyacu, kugeza n'ubwo abantu babaye ibihone bagasigara bakora iby'ubuhone, kugeza n'ubwo tugeze ku mateka shishana. N'ubu urabona tugezemo kugira ngo twongere tuyibuke, tuzirikana abacu bayazize amateka mabi ya jenoside yakorewe abatutsi. Byose byaturutse ku guta umuco. Abantu bava ku bihango, igihango baraje barakubwira batereka ibyo ntacyo bivuze. Ibyo bintu ntibikijyanye n'iterambere. Dore amaraso aranduza, nta bantu bo kunywana. Ibyo muvuga byo guhana inka n'uwaza akaguha amafaranga ntibyaba bihagije. Ariko amafaranga, reka nkubwire muhumuza, ntabwo amafaranga. Ejo bundi abantu bampaye inka, tumurika ibijyanye n'imihango yo guhana inka, igihango cyo gishingiye ku guhana inka. Mbese nicyo bivuze. Mbwira abantu ndababwira ntari kubu mwe mwampaye izi nka, iyo muza kumpa amafaranga make cyangwa menshi yari kuduhuza nk'uko duhuye uyu munsi. Ese byazatuma ngaruka iwanyu nkaza kwitura? Amafaranga se wayakurira ubwatsi uti? Ariko inka yatumye duhura, ituma abantu babumwe. No mu bintu bya mbere u Rwanda rwabonye bikarurema ni inka. Ubwo se iyo inka ivuyeho amasaka akava agasimburwa n'amasakramentu, kirazira igakura kiliziya, ibyo dukuyemo ntitubibonye. Ati koko naho u Rwanda rwaguye. Ubwo rero n'abantu nibabimenye n'uyu munsi wa none, turamutse tudasubiye ku isoko, abantu bakongera bagasubira aho baguye, kandi umuntu uko hejuru yaguye bari igihone. Niyo mpamvu rero twashyizeho izo gahunda z'ubukerarugendo bushingiye ku muco. Ntabwo ari kubw'amatsiko gusa, oya, no kugira ngo abantu barebe, nibamara kureba bigira icyo bibaremamo, nibigira icyo bibaremamo bitume bagira abo bababo, bagira ibyo bahanga, bagira n'ibyo bigendereza.
tubeho ubuzima bushingiye ku muco kuko umuco ari wo shingiro, tukagira gahunda z'ubuvuzi bushingiye ku muco bunafite umwihariko bwa mbere mu mateka y'u Rwanda yo guhuza ibyo twize n'ibyo twarazwe. Kuko ese kuki abantu bumva yuko ibi bintu bizadutwara bikatwibagiza ibyacu? Hari umuntu wambwiye ati ariko Rutangarwamaboko nawe urakabya, ni umunyamakuru nawe, ambwira ati muganga nawe urakabya, iyo tubwira ngo tubeho ubuzima bushingiye ku muco kutakigendera mu ngobyi. Ndamubwira nti ariko ngewe nshaka injishi yanjye bamumpekeye mu ngobyi, bati nibyo umunsi umwe kugendera mu modoka ze. None si imodoka zize tunanirwe kuzigenderamo, uwo ni wo muco se? Ahubwo umuco tubwiriza yuko imodoka zitaraza twebwe twari dufite ubugeni, design urimo kubyumva, ubugeni bw'imodoka mu ngobyi. Amapine ane se si imijishi ine? Ntihaheka abantu bane mu mujishi? None se wibaza ko wagendeye kuri ibyo ngibyo atakoze ibindi? Mu gitogotogo se cy'ubugeni bw'abanyafurika, abanyarwanda bikorera, ntabwo dufitemo igare n'ipikipiki? Yego. Urimo kumva ibyo bintu? Ndabyumva. Noneho nkababaza nti se ari uwubatse iyi nzu ikagaragara uko igaragara uko, ari n'uwakoze igishushanyo cyayo, design, ubugeni bwayo, umuhanga ninde? Nawe wasubiza nk'umunyamakuru tuganiriye cyangwa n'abadukurikiye, ndibaza ko umuhanga ni uwakoze igishushanyo. Yego. Mbonera. Iki mbonera ngenderwaho. Igishushanyo mbonera rero turagifite mu muco wacu, nta hantu uzabona hazagira umuntu uza rwose ambwira ati dore ikintu cyavumbuwe tutari dufite. Yego. Nzava kuri uyu muco. Maze kubibona rero, yego, niho navuze nti tubeho ubuzima bushingiye ku muco, ibindi ni amabeshyo, kuko umuco ari wo shingiro. Yego. Ibi bihugu byose byateye imbere kwiza abantu birirwa birukanyira, nta kindi kintu bishingiraho n'umuco. Ikibabaje nuko ibyinshi umuco binashingiraho si uwabo, nibyo byagiye bibyiba hano muri Afurika, bibyiba mu Rwanda birangije bibitugarurira ari ibindi, nkuko twabonye izo modoka, tukabona indege, tukabona ibiki, tukabona imyambaro idoze, tukava kuri izi mpuzu, ariko byose biva muri ibi biti. Yego. Iyi ni itisi yacu ya kera y'impuzu, abantu nibayireba, iyi ni impuzu, iyi niyo narongoranye. Ubu hashize imyaka ingahe muhumuza? Hashize imyaka 5. Ejo tuzaba twizihiza imyaka 5 maze gushaka. Ndabyibuka rwose. Kandi iyi mpuzu nyambara kenshi irajya hehe? Urabona ijya he? Ntaho. None se umukurambere wabashaga gukora iki kintu iyo ajya mu ishuri, mu bintu bya industrial studies, byo kwiga ibijyanye n'inganda, biza tuvuge nk'ibya textile, gukora imyambaro, akabyiga ashingiye ku mpuzu. Uyu muntu ntiyadukorera itisi nziza cyane, y'amakoti twita amazungu, nanjye ndayagira meza rwose, ahenze kubi. Uyu ntiyakoramo ikote riruta yandi. Ariko rero baraje baratubwira bati ibyo ni mubireke, kandi rinaramba. Dore tubazaniye riramba, dore tubazaniye amakanzu yera, yego, dore tubazaniye imiceri, dore ibyo bintu by'amasogo n'isogereza n'ibiki byose ni mubireke. Kandi ubwo niko dutaye ubuzima. Imbuto nkuru z'u Rwanda ni uburo, ni amasaka, ni isogi, n'inzuzi. Gusiga isogo, intagaraso ryo ukajya kurya umuceri, nta kintu buriye. Yego. Sinkwanze nawo ndawurya. None se ko ari ibihe bigeze ngire nuzazi wanjye ntazawubura. Ariko ibiri mu muceri ntabwo ari byo biri mu ntagaraso ryo. Yego. Nukuri. Urakoze cyane. Hanyuma ngira ngo hari ibintu byavuzwe, yewe na n'ubu biracyavugwaho. Wigeze gukomoza ku kintu cy'umuco, uburyo ugenda ukendera, ariko nanone hakaba ariho gahunda yo kugira ngo abantu nk'amwe bakomeze kuwusigasira, umuco ntucike. Abantu bazanye ikintu cyo gutora rudasumbwa. Reka mpera aho ngaho. Ubundi ntabwo kera byabagaho gutora rudasumbwa. Reka nkubaze ko nanjye ndi umwana mutoya. Urumva ibyo tubivuga nk'abashakashatsi. Yego. Tubivuga nk'abanyamateka. Ahubwo rudasumbwa byashoboraga kuba ikivugo cy'umugabo, yego, cy'umusoreze ufite ikintu abona ko asumbya abandi. Ntabwo byumvise? Yego. Ufite ikintu abona ko asumbya abandi mu mihigo akabahiga. Yego. Sibyo? Noneho uyu munsi wa none ubwo urumva ko ni mu mihigo, bagiye ku rugamba, bagiye kurasanira igihugu, bagiye kukimana, umuntu akaza yivuga ko yakoze ibi n'ibi yagize atya n'atya, icyo gihe yakubitamo na rudasumbwa. Yego. Ntabwo wansumba muri ibi ngibi. Ntiwampiga, dufite na rudahigwa yewe. Sibyo? Urumva ko harimo imihigo, ariko ni imihigo.
ihuriye no kwimaringa kuriya se aho turahagera noneho nta na rimwe rero mu muco w'u Rwanda yego tubona abanyarwanda bateranye keretse iby'imico ikopera indi kuko imico irasuhuzanya ikagira iby'isigana irasabana iranatirana ntabwo ari ikibazo n'umuco ugenda ukura ugahuzwa n'ibihe ariko ibyo ukoze bifite imizi mu muco wacu. hari abavuze bati gufata umwana w'umuhungu niyo magambo nakoresheje mvuga ibintu nzasubiraho kandi nabivuze mbabaye ukamwigisha kurirwa yimaringa hariya azi kugira atya rwose agatereka inzara akamenya gutunganya kiguma mu kirori rwose uwo nguwo uzi kugira iyo ntambuko akaba ari we uzimana u Rwanda aho kwihangira umurimo. uyu muntu ntabwo azaba impingane aho icyo nzi mu kinyarwanda Kinyarwanda navuzemo ngo aho kwihangira umurimo ugasanga aho gutozwa ngo amenye guhanga umurimo no gushaka ibisubizo baramubwiye bati we wiruha wowe ujya ukaraba gusa woza akarenge ukora umubiri sibyo ari ibintu byaje ngo byitwa gukora umubiri ntago mbyanze na mbere abakurambere bacu bari impingane barabakaragashiye akamenya gusimbuka urukiramende akamenya kunyobanwa akamenya gukirana abantu bagategana imitego wamenye kwizibukira ukamenya ukabura umuntu ufite uko ameze banagiraga n'imbaraga zo mu maboko ariko ibyo bintu bisa n'ibibabaza umubiri bikaremamo umuntu kuba yanyura no mu bigoranye no mu bigize gutari akagera ku ntego ashaka. Ndaguha urugero nko gusimbuka urukiramende nk'ubu ngubu nuko hajemo ibi bintu bya covid ariko nka minisiteri dukorana cyane y'umuco birabizi ikigo cyacu gifite umushinga nabyo biturutse muri ubwo bushakashatsi bwo kugarura imikino gakondo imikino gakondo tugakora amarushanwa buri ibi nibirangira tuzabikora amarushanwa ku rwego rw'igihugu tugashyiraho nko gusimbuka urukiramende binyuze mu mashuri binyuze mu mirenge se uzahiga abandi uwo muntu akagira ibyo ashingishwaho intege kuko mu gusimbuka urukiramende noneho mbikubwira nk'inzobere mu by'imitekerereze urukiramende ni intego ndibuka ko iyo twabaga turagiye inka tugashyiraho umutambiko w'urukiramende bashyiragaho ukarusimbuka bazamura gato nabwo ukarusimbuka bakwigiza hejuru nabwo ukarusimbuka kugira ngo uzanere urukiramende ntabwo byashobokaga wacikwaga karunera baravuga bati cyarunereye ukamara igihe wumva udatekanye kubera ko wanereye urukiramende abantu ntabwo barimo kunera urukiramende ubwo ni mu runera disi mwe kuko kumva ko umwana w'umuhungu azananirwa gucuraganya ibitekerezo agakora hirya no hino kandi agakora ibintu ariko bishingiye ku muco ntabwo ari ukuvuga ngo ahantu hose hava uburyo ngo have amaramuko umuntu ajyeyo oya abanyarwanda turimfa aho ugeze rero naho ngira ngo wenda mbarize bamwe bashobora wenda no kuba batarabonye uko mwaganira hari umwe muri bo ngira ngo nabonye ejo bundi yakwandikiye agusubiza ushobora kuba warabibonye yitwa Dadide Maximo yavuga ngo iki yaravuze ngo ese biriya ntabwo kuki udashobora kubibonamo nko kwihangira umurimo ko babitorezwamo ati se ngira ngo hari naho yakubajije ati ese wowe harimo bamwe wenda wagabiye muri bariya basore ngira ngo ni ibitekerezo bigenda biza ariko sinawe gusa hari n'abandi bavuga bati ariko niba tubona nyampinga w'u Rwanda tukaba tubona nk'ubu ngubu aho bigeze hari amafaranga babaha byo dushima uzabona icyo nabivuze turabijyaho ntabwo nawe yitwa nyampinga rega yitwa Miss Rwanda nababwiye guhindura izina cyangwa bagahindura ibikorwa rega ikibazo ntabwo ari ibikorwa ibikorwa ahubwo birakorwa bite birakorwa bishingiye hehe noneho rero kuvuga ngo se ngo hari uwo wagabiye wagize gute uwo muntu ibyo byose agomba kuba yarize sinzi niba ushobora kujya kubwira umwarimu wakwigishije iby'ubukungu economics cyangwa finance noneho ngo umubwire ngo ariko mwari ibintu wirirwa unyigisha ngo by'ubukungu cyangwa byo kuhanga imirimo entrepreneurship ko ntawe urampangira ndumva utabura umwigishwa mwiza kuko umurimo w'umwigisha ni ukwigisha noneho uwo yigishije ngo umwana uzi ubwenge bamusiga yinogereza nk'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco rero inshingano yanjye ya mbere
ntabwo ari iyo ngiyo. Uzi ko ibyo abantu bakora byose badafite umutima byabapfana ubusa. Inshingano yacu ya mbere ni ukubanza kugarura abantu kuri uyu mutima. Bamara kugira umutima ni nawo ubaha ibitekerezo bizima. Bamara kugira ibitekerezo bizima bakabona kugira imyitwarire mizima. Iriya ni imyitwarire. Bamara kugira imyitwarire mizima bakabona imigirire mizima. Kuki abantu bashaka kugira kandi ntacyo bafite? Ubona rero hakwiye gukosoka iki? Udashinga arabyina. Kuki abantu bashaka gushinga kandi bashaka kubyina kandi badashinga? Barashaka ngo dufashe abantu kubyina kandi badashinga. Reka tubanze tubashingishe babone kubyina. Urumva ikintu bumbwiye ariko ubu dufashe uyu munsi wa none ufasha abantu babaswa n'iyo mirimo yaboneka. Warangiza urabona wize itangazamakuru, reka dukomeze twiganirire gutya n'abandi barumviramo mu byo bagiye biga cyangwa bakora. Ugafata abantu ngo nuko habonetse akazi mu itangazamakuru, ugafata umuntu wize itangazamakuru ariko utarize cyangwa utanarize, ukamushyiramo ngo dore hari umwanya mu itangazamakuru ugenda uhagararemo ukore. Azakorera amafaranga ariko ntacyo azageraho. Akaza zakica zaba yisha umwuga. Iyo se niyo mirimo twaha abantu. Ufashe inka ukaziha umuntu utazi kuryama nkazo, ntizizamupfana ubusa muhumu. Ariko ubwo murumva ibintu muba mujyanamo, ubwo niwe wansubije se? Ubwo wenda washobora kuba ari uwatoboye akavuga, ariko hari n'abandi. Gusa nanone ntitwibagirwe kubwira abadukurikiye harimo abo mwemeranya rwose. Baranahari. Nta nubwo ari bake. Ahubwo nabonye ko rubanda rumaze guhonoka. Yego. Hari abatabyemera. Umupfumu arapfumura. Je mfumura mu buryo bw'indagu z'abakurambere no mu buryo bw'imitekerereze. Yego. Ni ukuvuga yuko ibi ngibi ahubwo bisembuye ibiri mu bantu. Nicyo twakoze. Kuko reba ibintu abantu babivugaho baravuga batari kuzi kuko ibi bintu ko naho twabonye abasore basimbuka urukiramende. Tubona bigishwa ari kiri ntakubwiye kurasa intego kumasha. Kumasha buriya bivuze ngo nta mwambi urasirwa ubusa. Ni ukuvuga ngo icyo nihayeho intego nzakigeraho, binyure mu nzira zigoranye ariko nkigereho. N'Imana u Rwanda nicyo biza kurema mu bantu. Hari ahantu harimo iyihe mbonezabitekerezo muri iriya mikino y'abana nayo idashingiye ku muco. Hanyuma reka duhere kuri Miss Rwanda, nk'uko wabivuze uyita Miss Rwanda. Ntabwo ari byo uyita nibo bayise bigitangira n'ababwiye ni ngaho mugiye bavuga ngo ni nyampinga w'u Rwanda ibikorwa. Mbabwira nyampinga. Ni nako abantu benshi babizi. Mbabwira ko agasozi kagaragazwe n'impinga yako. Some. Yego. Kugira ngo babyite umukobwa bamwite nyampinga nuko abantu babaga bazindutse. Ngaho umva icyo abasore bakora rero. Umusore mwiza uzarebe ko Rugamba atamuririmbye. Umusore mwiza ni umunyamurimo. Azinduka kare. Akagenda agiye mu mirimo abantu bataramenya butaranacya. Noneho yagenda akagenda mu nzira nyabagendwa agasanga hari umuharuro ukubuye nk'uko ubona uyu muharuro uvuye aho ukagera mu nzira nyabagendwa. Noneho akavuga ati ariko uyu muharuro ukuburwa nande? Nta n'umuntu wamenye igihe wakuburiwe. Noneho yamara kubibona babaririza abantu bateri ko se ntabwo muzi ko hirya hari kwanaka. Hari umukobwa barabyiruye, hari umukobwa ukora ibi. Amatagira gitereka noneho abantu bakazajya kurambagizayo kubera ibikorwa bya wa mukobwa babonye. Uwo niwe witwa nyampinga. Bari abajyamo bafite ibikorwa se cyangwa bagenda bavuga ko bazakora ibi. Urumva ko ibintu byaza umucuri. Muhumuza nyumva neza ibi bintu nubyumva n'abandi bazabyumva. Kandi ibi bintu sinshaka kujya bigarukaho kuko nabivuze cyane. Yewe rega ndi hano nkuri kubariza abantu ibitekerezo bitandukanye. Nibyo. Ariko niyo mpamvu nanjye nshishamo nkakubaza yuko iyo nyumva n'abandi baranyumva. Yego. Suko utabyumva. Ko erega namwe murabizi muzi ukuri. Uwo rero urumva ko yiswe nyampinga kubera ibikorwa bye. Kubera umutima yagize agakora ibintu kandi nta nyungu bigamijemo. None se ubureka nkubaza nufata umwana w'umushonje ko ari uko mbivuga abantu ntibabyumve. Wanagize ukamubwira uti aha harimo ikiryo. Aha harimo akantu wa mugani nk'uko babivuga. Icyo atazakora ni igiki kugira ngo agere kuri ka kantu. Sinabyo bankanyisha bavuga batari ko arakuramo iki? Arakuramo imodoka utazi uko iboneka. Abantu bakoze imyaka n'imyaniko ntibaragera no ku ipikipiki. Wowe uhise winjira mu modoka utazi uko iruhirwa. Iyo modoka ubwo uzayigerana ahantu heza, uzayirambana. Ejo nipfu uzabasha kuyikoresha. Cyangwa uzahura wasamye nk'icyana cy'ikijwangajwanga no muri gikeneye ko bongera kugitamika.
muganga Rutanga arabibonamo ko urumva ibintu buremye mu ntekerezo, harabibonamo ko nanone ari uburinganire, niba turi mukaringanira no mu bibi, niba turi mu gihugu kimakaza uburinganire kuki bitaba mugende muraringanira no mu buhone. None narabivuze rega muri ubwo butumwa bwanjye navuga nti n'ubuganga cyangwa ibibazo biri muri Nyampinga twari tutara Miss Rwanda da twari tutarabikosora ngo wenda tubonemo Nyampinga, kuko twabipfumuriye abantu keretse ko banga kubona ukabereka inzira ariko bakanga bakahumiriza bati twebwe turinyurira mu buhone bwacu. None abandi nabo baje kwibyindika ngo baribyindura, ubwo si ukongera ibishwi mu binyururu, ubwo se abantu bavuye he baraganaye? Ntabwo ujya ugira ko ba nyiri imishinga bazagutera amabuye, batera imandwa nkuru y'u Rwanda Nyagasani Imana y'u Rwanda. Ubwo se ibintu tuvuga ntabwo ari ibyacu, uyu muntu umushinga arimo arashaka gusubira inyuma, bibaye ari ibyanjye nagira ubwoba sinanavuga, ariko si jya uvuga n'abazimu bacu batazima bavuga ngo sigaho. Ni Imana y'u Rwanda ibwira bene yo ngo iyo si inzira y'u Rwanda. Imana sigira ubwoba bayo, ubona bazakumva. Imana igira ubwoba niba batumva se, cyangwa abo bakuru niba batumva se ubu wagira ngo uko ibintu byari bimeze mbere niko bimeze ubu. Nibyo bindi nk'ibyabo bakobwa ntibambwira ko hari akantu kagenda kanyenyeretsamo nanjye n'Imana izo wenda ejo twazabonamo ikintu kizima. Reka nanjye masabira mu mutima. Ariko reka nkubwire ibyo bavugaga byaba rudasumbwa abantu bagenda bakagira ibigwi. Burya dufite ingabo zagize ibigwi by'amateka. Nakubwiyemo ingabo nkuru y'uruti izindi burya yabaga ari umwami. Dufite n'umwami wacu bise Rudahigwa. Dufite n'umwami wacu witwa Ndabarasa. Icyo gihe u Rwanda rwari rugeramiwe, umwami abyaye umwana amwita Ndabarasa. Ati Ndabarasa ndabamara. Ubwo se abo ngabo baragira bati barimaringa babona imodoka zifite uko zishakwa shaka. Ntabwo ari uko bigenda. Ikibazo rero ntabwo ari cyabariye abana, kuko bariya abana nyine n'abana aho babonye igishobora kugira icyo kibageza ku cyo bifuza barakurikira, ariko ntabwo ari uko u Rwanda rurera. Ikibazo ni abakuru, kuko niba uri ku rwego rwo gukora umushinga nyine ukora umushinga rero uba ufite aho ushinze imizi. None se aho bishinze imizi aho ni hehe? Ntabwo uri ku rwego rwo gukora imishinga, egera bazi gukora imishinga bagushingisha intege, baguha ibitekerezo bizima. Nk'ubu nguhaye urugero, icyo kintu nitugikora cy'ayo marushanwa uzasanga ahubwo wenda aricyo cyakabaye gikorwa, kuko ufashe nk'umuhungu wasimbutse urukiramende kurusha abandi, uwamashije kurusha abandi, uwabuguje agateba akagarama, uzi ko ibyo bifite n'ikintu bivuze mu mbonezabitekerezo y'Abanyarwanda, akarusha abandi. Uyu muntu uzi ko wanamuhemba ibihembo biruta ibindi. Iwacu Dignity Home Care. Iyi ni intaho y'amahoro n'umunezero yakirana ubwuzu abageze mu zabukuru batagifite imbaraga zo kwiyitaho cyangwa babitaho, kimwe n'abasazanye indwara zibasaba kwitabwaho by'umwihariko nka diyabete, kanseri, umuvuduko w'amaraso, kwibagirwa n'izindi. Muri Iwacu Dignity Home Care bagukorera isuku ijyanye n'icyubahiro kigukwiye, ugahabwa ifunguro rihuye n'iby'umubiri ukeneye. Baraguhuza n'abavuzi ndetse banagufasha gufata imiti neza no gukurikiza inama za muganga. Hari n'imyidagaduro irimo no kugutembereza bigufasha kuruhuka no gusabana. Ni mu gihe kandi kuko bafite abakozi bazobereye mu gutanga izi serivisi bifashisha uburyo n'ibikoresho bigezweho bituma bagukurikirana ubudahumbya. Wowe uri mu Rwanda ukeneye izi serivisi rero, nawe uri mu mahanga wifuza gusazira mu rwakubyaye, shyikira Iwacu Dignity Home Care, urugo rwuje urukundo n'ubumuntu, aho wiyumva nk'uri wawe mu muryango. Niba wumva kandi wakwitabwaho uri wawe, izi serivisi barazikwegereza maze nawe uryoherwe n'ubuzima. Bakorera mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana. Ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri 079 14 34 761 cyangwa se ugasura urubuga wa eshatu /Iwacu Home Care /rwa. Kirazira nawe uzasazana amaganya. Mu rwa Gasabo dufite Iwacu Dignity Home Care.